Reka tubasuze kandi tubifurize ibihe byiza nshuti bakunze ba BTN TV nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza ibihe byo kwirinda icyorezo cya COVID giterwa n'agakoko ka coronavirus aho hirya no hino mu gihugu ingamba zikomeje gukazwa ndetse zikaba zirimo zinashyirwamo imbaraga nige rero turimo turwana n'iki cyorezo cyangwa se n'iyi ndwara ikomeje kwibasira ibihugu bitandukanye byo ku isi ndetse n'u Rwanda rurimo mu Rwanda rero murabizi ko habayeho gukomererwa ku mirimo imwe n'imwe nyuma y'icyo twita lockdown cyangwa se nyuma ya gahunda yari yafashwe ya guma mu rugo hari ibikorwa byaje gusubukurwa nk'uko imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye ku itariki ya 30 mata yaje kubyemeza hafatwa ingamba mu byumweru bibiri nuko kuzageza ku itariki ya 18 nuko mu ngamba zafashwe harimo ibikorwa bitandukanye birimo bigenda bikorwa ubwo rero umwe muri kujya mu masoko muri kujya mu kazi gatandukanye kemewe muri gukora imirimo itandukanye yemewe mwibuke kubahiriza amabwiriza mwibuka gusiga ya ntera mwibuka kugira isuku mukaraba intoki kenshi gashoboka mwibuke kandi gukomeza kubereza andi mabwiriza nubwo ari ubona yabaye nk'imbogamizi icyo twita cashless cyangwa se uburyo bwo kwishyurana hakoresheje amafaranga guherekanya amafaranga nabyo ni bimwe mu mbogamizi n'ibindi byinshi byose bitandukanye bijyanye n'amabwiriza tubyubahirize numwanya rero w'ikiganiro turebera hamwe uko byifashe ku baforomo abaforomo kazi ndetse n'ababyaza tureba uburyo bagomba guhangana n'iki cyorezo cyangwa se n'indwara muri ibi bihe duhanganye n'iki cyorezo urugaga rw'abaforomo abaforomo kazi n'ababyaza mu Rwanda RNM yurufatanije n'abanyamuryango bayo no kuvuga abaforomo abaforomo kazi ababyaza ku isi yose ni umunsi mpuzamahanga uzaba ku itariki ya 12 wo kwizihiza uyu munsi wabo by'umwihariko umunsi nyirizina w'ababyaza wo wizihijwe tariki ya 5 z'uku kwezi ndetse wanizirijwe hano muri studio mwakurikiranye ibiganiro hano muri BTN TV muri kano kanya rero tugiye kwakira abandi batumirwa batandukanye kugira ngo badufashe muri iki kiganiro aho tugiye kwibanda kureba kuri uru ruhare rwabo ndavuga abaforomo abaforomo kazi ndetse n'ababyaza muri ibi bihe bidasanzwe bya COVID-19 abone uruhe ruhare rwabo bari gukora akazi ki icyo tuzi cyo ntikoroshye bari guhura n'izembogamizi hanyuma bifuza iki wowe dukurikiye nawe uraza kugira uruhare muri iki kiganiro urabona nimero ziri kuri screen cyangwa se kuri televiziyo imbere yawe uze gutanga ibitekerezo ubutumwa uze kubwohereza aho nitubona n'umwanya turaza kubitaba kuri telefone nk'uko mubibona ni 0784 8920 2020 gendi Celestin abirushamo ko ugiye kugezaho iki kiganiro mfatanije na Jeff Niyonzima twita muzungu ni umfashije ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Irene abatumirwa rero naboreka mbahe ikaze muri studio za BTN TV twa ikaze murakoze reka duhere ko mu hari umwe mumenyereye cyane n'undi mutamenyereye cyane hano kuko impamvu mvuga mumenyereye cyane si ubwa mbere tumwakiriye hano muri studio za BTN agiye gutangira abibwira hanyuma tuze dukomeza nitwa murakoze nitwa Habimana Mignon Mariette nkabandi umuforomokazi ku bitaro bya Kibagabaga ariko nkabandi umwe mu bagize urugaga rw'abaforomo n'ababyaza arakoze cyane Mignone afite umwihariko ubwo twageze kumutumira hano muziko ari mu bantu bakora muri service ya COVID-19 ari mu bantu kandi bahuye n'umurwayi wa mbere wagaragaye mu Rwanda ndavuga mu kumwitaho ariko cyangwa se mu kumusuzuma kugira ngo akurikirane ubuzima bwe reka rero nakire na mugenzi we turi kumwe nawe muri studio kugira ngo nawe tumwakire muri studio za BTN TV atangire atwibwira murakoze ngewe nitwa Providence Umuziga nkaba ndumwari muri kaminuza y'u Rwanda ishami ry'abaforomo n'ababyaza mu gashami kita ku buzima bwo mu mutwe nkaba ariko nanone nkuriye ndi umuyobozi wungirije w'umuryango w'abaforomo n'abaforomokazi bita ku ndwara zo mu mutwe murakoze cyane ngaba rero abatumirwa turi kumwe muri studio zacu tugiye kubana muri iki kiganiro turaza kugera ku isaha saa 6 n'ikiganiro muze kunya gukurikirana ku isaha moya z'umugoroba kugera ku isaha ya 2 nguko rero ni byinshi tugiye kuganira reka mpere kwa Mignon Mignon asanzwe anakorera ku bitaro bya Kibagabaga biherereye mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ariko akaba nakora muri service by'umwihariko bijyanye na COVID cyangwa se no guhangana n'iki cyorezo ari mu bantu ba mbere cyangwa se bakora akazi katoroshye nawe
reka tujye kwa Minyoni ubanze mutubwire muri make uko munabona nk'abakurikirana hafi ibijyanye n'iki cyorezo uko mubona bihagaze mu kazi kanyu ka buri munsi ibyo turaza kubihuza mukomeze banatubwira esezi ingamba zafashwe nk'abaforomo abaforomo kazi ababyaza bo muri hamwe birimo birabafasha iki akazi kariyongereye karagabanutse musanga bimenyetso biri kuborohera n'imbogamizi byose muri rusange Minyoni twatubwira muri make murakoze dukora muri service nkuko maze kubibabwira service ya COVID ishinzwe gukurikirana abafite ikibazo cyangwa abakekwaho ikibazo cya corona twe dukora kuri tele cyane dushinzwe kujya aho hagaragaye urwaye twajya kureba abo bahuye nabo imbogamizi dukunze guhura nazo ni ubushize ndumva twarazivuzeho zijyanye no kutabageraho ngo usange abo baturanye biboroheye ariko ubu ndabona bigenda bigabanuka abaturage basa nk'abamaze kubyumva ikibazo gihari muri izi ngamba bafashe ni byaratworoheye cyane kubasanga mu rugo kubasanga aho bari ugasanga nabo barabyumva kuko bigenda bivugwa hirya no hino ariko izi ngamba shasha zo nuguhozaho kuberako abaturage batagaragara mu rugo baba bagiye mu mirimo ugasanga rero kumusanga ahari bitoroshye kandi no kubahiriza metero abambone yo gukangurira abaturage gukubahiriza metero kuberako usanga nkaho bari kumamodoka biranditse birahari ariko kubyubahiriza bisaba ko umuntu ahozaho twebwe rero nk'abaforomokazi ikitworohera nuko mu bitaro hose bagenda bashiraho iriya metero bakabigaragaza kuburyo umurwayi wese yamenye hagomba guhagarara hanyuma umurwayi wese ugaragayeho ikibazo bakamenya uko babitaho mu gihe bataratangira kubavura bakabakura mu bandi niba bafate ngo babafate kimwe n'abandi rero twebwe ingamba twumva ko zizakora neza ari uko dufatanije n'abazikoresha ariko Minyoni hano nshobora kwibaza mwebwe mu bana kurikirana hafi rishyirwa mu bikorwa rya ya mabwiriza twashyiriwe n'inzego zibishinzwe zitureberera inzego nkuru z'igihugu harimo na ministeri y'ubuzima rina yo nefite ubuzima bwacu n'ubundi mu nshingano hari ikibazo ubona cyo gukoresha udupfukamunwa nk'imwe mu ngabo cyangwa se mu ngamba ya mwamba ariko usanga mu hano mu mujyi n'ukubera ko bamwe ndabajyana muri stade bakagira gute bakabahwitura ariko iyo uzengurutse amazi minsi nzenguruka mu nkengero mu bice by'icyaro usanga bitarahagera ntabwo dushobora kuzisanga twagiye mu cyorezo ubwo twagiye no mu cyaro cyiyongereye kubigaragara byo hari abo mu cyaro hari aho imodoka zitemerewe kugera tuvuga ngo uko babanje barareba aho corona ishobora kuba yarageze ko nabo mu byaro barafata ibizamini bakabizana ku bantu bose bagaragayo birabimenyetso ubwo ro byagiye bigaragara ko mu cyaro bitarageramo cyane ariko nticyabuza ko nabo izi ngamba bazikoresha kuko baramutse bazikoresha byadufasha kugira ngo dukumire bitaragerayo kuko nimba uyu munsi byaradushobokeye kuba twabikurikirana nuko iyi gahunda yo gukurikirana indwara y'ibicurane yari isanzwe ihari ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo wirinda ariko warwaye ugomba kwirinda mbere yo kurwara byakagombye rero kuba hose ntibibe hano ibyo udupfukamunwa metero kudakorora ushizeho ukuboko ibyo byose no mu byaro bakabimenya bikaba umuco w'umunyarwanda cyangwa umuturarwanda wese ubushize duhe urugero ubwo twari hano uratubwira ngo nubona mu muntu nubona mu mugenzi wawe banze umubone mu coronavirus bizatuma twirinda none ubu abantu mu mirimo bamwe bahise birukira mu mujyi bamwe n'ingendo zitari ngombwa kugira ngo ngira rebe umujyi uko ngiye kumera ngo rebe mu mujyi bimeze bite iyo nama musanga ari kubera icyo batayikurikiza musanzwe kumvisha umuturage ni uguhozaho ariko byakabaye byiza nkuko nabivuze n'ubundo ngenda bishimangiyeho coronavirus ni indwara rimwe na rimwe tunayisanga ku muntu udafite ikimenyetso na kimwe niyo mpamvu navuze ni byiza ko umuhagararanye wese umubona mu coronavirus bizatuma nawe bigufasha kwirinda ariko abenshi ntibabikurikiza kubera ko babifashe nk'ibisanzwe nk'abaturage hano hanze twumva batubwira ngo ni farce ngo ni ibintu bidahari ni ibintu ese koko ngo ibyo bintu birahari ese ko nta upfa ese ko nta ugira iki ariko numva ko abaturage bakagombye kwishimira ko nta upfa ahubwo bakirinda ko ari uwashobora gupfa kuko twasanze ko abenshi bapfa kubera ko batinze kugera kwa muganga ngo babafashe
ikindi nacyo kuba bafite izindi ndwara zikomeye zihuye niyo hama nti babe bahabwa ubufasha mu gihe gikwiriye ibyo ni ibintu leta yakomeje gukumira no gufasha abaturage bayigaragayeho rero ndumva ko batavuga ko ari ikintu kiraho kuko benshi n'abatayirinda n'icyo baba bavuga niyo tugiye gupiba ubona batabiha agaciro nkako tubiha twebwe rero nkumva ko umuturage wese ntabwo yakagombye kumva ngo bafunguye amayira baduhaye uburenganzira bwo gusohoka bumve ko coronavirus yahagaze cyangwa ubukana bwahagaze iracyahari kandi turacyayirinda uko tugomba kuyirinda ahubwo nukoherereza byabaye nko korohereza umuntu ngo asubire mu mirimo ahubwo bidusaba imbaraga nyinshi kubera ko bagiye kongera guhura n'abari bamaze igihe bari mu rugo baririnze wowe ntuzi mugenzi wawe uburyo yirinze rero ntabwo ari ugushinga agati mu ryinyongo twicare ngo yarashize iracyahari ahubwo dukomeze tunongere umurava urakoze cyane hagataho tubwiye kuri byinshi bitandukanye ubwo no mukanya gato kari buze uraza gukomeza tubwira ingorane cyangwa se ibazo nk'abaforomo n'ababyaza n'abaforomokazi birumvikana muri kugenda muhuriramo nabyo cyangwa se imbogamizi muri kugenda mugira hagataho hari byinshi bigenda bivugwa ko abaforomo abaforomokazi mugomba kwikingira kugira ngo muhangane n'iki cyorezo wenda turugera ko mukanya ahubwo ngiye kujya kwa Providence nk'uko yababwiye ni umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda ndetse by'umwihariko akuba rero murimo munakurikira cyangwa se mwigisha benshi n'abanasi cyangwa se n'abaforomo n'abaforomokazi ariko kandi mukagira n'umwihariko w'icyo twakwita sentimental cyangwa se mental health mugakurikirana ku bijyanye na ikibazo kijyanye ubuzima bwo mu mutwe ariko mbere baravuga ngo byose ni mu mutwe niba ari ubuzima bwo mu mutwe muraze no kuduhuriza n'imyumvire ese iyo myumvire musaga kuki tutumva cyane ngo twumve ko ibaza ari byacu bigahuramo n'abandi banavuga ngo babandi mwe kibiyumvisha iyo umuntu turutse ikigaruye mu cyaro bavuga ngo indwara ni y'abanyamugi iyo turano mu mugi nabonye utuntu ku mbuga nkoranyambaga ejo bundi kuri za social media barimo bashyiraho ngo corona igeze habi uyatangiye igendera mu ndege ubwo bashakaga kuva kwifata ngo abantu babakire ngo kuko bavuga ko nta n'umukene wakumye kujya Dubai kurangura n'ahandi baje n'indege benshi hanyuma ngo none ngo ugeze mu makamyo bavuga ko irimo ikendera none kubira babashoferi benshi bifata amakamyo n'iki iyo myumvire iyo mitekerereze muze kubiduhuriza ariko mu manzi natubwire nk'uruhare rwanyu n'ubundi mu kazi mukora ka buri munsi mu guhangana n'iyi COVID-19 murakoze wenda ndavuga uruhare cyane rw'abaforomo n'abaforomokazi bita ku buzima bwo mu mutwe nkuko mubizi COVID ubwayo hari icyo ihindura ku mitekerereze y'abantu kuba umuntu yibwira ati mbese nzarwara guhangayika nindamuka ndwaye bizagenda gute hanyuma noneho n'iki gihe cyo kuba yaguma mu rugo bikagira icyo nanone bihindura kuko yari asanzwe abayeho ibyo rero iyo wenda uko yari asanzwe abayeho nta gihindutse yagize nk'amahirwe yo kuba atarwaye ni hahandi baho kokoro muri ya myumvire ukumva ko wowe wenda bitazakugeraho ariko nk'uko yabivuze kugira ngo ushobore kubyiyumvisha neza iyo ikintu kitakuriho ingaruka ku kanya ngo uhite ukibona ntabwo byoroshye kuba wakumva ko wowe bizakugeraho ingaruka niyo mpamvu usanga abantu hari igihe babikerensa kumva ko wenda bitazamugeraho kuva ko ari indwara y'abandi nk'uko bivuga ya myumvire bikagorana hanyuma rero ubu ngubu igikorwa cyane hari ku guhangayika bijyanye ni COVID ariko guhangayika cyane bijyanye wenda nuko utazi ngo bizashira ryari utazi ngo ubuse wenda sinzarwara ubuzima bumeze gute imbere hari kuza uko guhangayika rero abaforomo n'abaforomokazi cyane bita ku buzima bwo mu mutwe ni umwanya wabo ubungubu bahurana wo kugira ngo bite kurushaho ku buzima bw'abantu bwo mu mutwe babungabunge bafashe wenda nk'abagizeho ingaruka cyane kurusha kuko hariho abo birenga ugasanga wenda byahinduye imikorere yabo n'imitekerereze baba hafi rero bakabahumuriza kandi nanone bakabwira abantu ko bashobora kwiyumva baramutse bimubise gutyo nuko umuntu bashobora kuba babyitwaramo ubwo rero si kuri bo gusa nabusanga bahura nyine n'inzitizi z'uko ubungubu akazi ni kenshi nk'uko yabivuze bakira abantu benshi hanyuma wenda nabo basanzwe bitaho
bagiye bagira nzitizi imbogamizi wenda hari zo kugera kwa muganga ku gihe kihuse hakabaho igihe bakurizamo kurwara gusubizwayo hanyuma kandi hakiyongeraho n'abandi bashobora kuba bagira ihungabana cyangwa se imitekerereze wenda ituma barushaho kugira intege nke yatewe n'iyi COVID. Hari ikindi nagarutseho nk'umwarimu noneho by'umwihariko muri kaminuza uko yigisha ibijyanye by'umwihariko n'ibijyanye n'ubuforomo n'ubuforomokazi kuba turi muri bino bihe bya COVID. Musanga nk'abareka tufate ku banyeshuri batarinjira mu mwuga neza mwigisha muri ibi bihe byo biri kugenda gute kugira ngo nabo bafate ingamba barimo baritegura kuba abaforomo abaforomokazi bari kwitegura kwinjira muri uyu mwuga wenda minyoni naraza kugenda twunganira byanze bikunze iki ni icyorezo cyanateye ubwoba abantu benshi bitewe n'uburyo cyahungabanyije cyangwa se cyajegeje isi n'u Rwanda rurimo muri rusange. Ntimusanga abantu bashaka gukwepa ishuri n'ubwoba amashuri abahagaze bati ndabibonye umwuga sinshobora kuzongera kujyamo niba ari giye uzita ku muntu wawe n'icyorezo kugira ngo kitaba ari giye kitagiheraho kigahitana. Akoze abanyeshuri urebye tubigisha kugira kuzavamo abaforomo n'abaforomokazi cyangwa se ababyaza buriya iyo bagiye kwiga barabanza bakabisaba umuntu akenshi asaba icyo akunze iyo rero umuntu akijemo kubera ko agikunze ni ukuvuga ngo aba yiteguye n'ubundi no kuba yahangana n'inziti zose ashobora kuba yahura nazo ariko byo ntibivuze ko hashobora kutaboneka abanyeshuri bashobora guhura wenda n'imbogamizi kwibaza ati ubundi ibi bintu wavuga ari n'umuhamagaro wanjye ugasanga wenda yumva yanabivamo kugeza kuri uyu munota nk'uko wari ubivuze nubwo iki cyorezo gihari mu byo tubigisha harimo n'ibiza ibyorezo uko wakwitwara ku muntu uko wafasha umuntu wahuye n'ibiza ubwo rero ni ibintu n'ubundi basanzwe bazi wenda hiyongeraho iyo COVID kuko ari nshyashya ariko ntabwo biba ari nk'ibintu bitunguranye muri iki gihe rero cya COVID uretse nabo n'abandi bose nk'umuntu uwo ari we wese ashobora kugira imbogamizi nka kaminuza y'u Rwanda hagiye habaho ingamba cyane cyane zo kubitaho nk'ubu hari iyo ugiye nko kuri website yacu usanga ahantu hari aho ushobora gusanga ubufasha iyo hari umunyeshuri ushobora kuba wagira wenda nk'ikibazo akaba yajya yashaka ubufasha hari n'abantu bashobora kuba bamuha ubufasha. Wenda mbere ko dusubira kwa Minyoni hari kijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe mugane nk'uko umwana bivuze bibi nari mu byo mukurikirana cyane Minyoni ubwo aza kwita kunganira numara kukivuga kukitubwira gatoya ashobora kwibaza iki ni icyorezo kitarubandura ni icyorezo gishobora gufata uri wese abantu bagira ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe nk'uwo bajyanye wenda reka tubaze kwa Providence mbere ko tujya kwa Minyoni nk'umuntu ugize ikibazo yabanza akajya kwitabwaho ubwo murungikanye kugisubiza cyangwa yabanza akajyanwa indera muri Karayesi agapimwa habanza iki kugira ngo bibe byagenda neza reka dure kwa Providence. Urakoze igihe cyose nyine habayeho ko umuntu yagira ikibazo uretse no muri iki gihe nyine cya COVID ntabwo umuntu bahita bamujyana ku bitaro by'indera hariho inzego zinyuranye z'ubuzima ndetse no kugera no ku rwego rwo hasi ku kigo nderabuzima hari abaforomo n'abaforomokazi bahuguriwe kwita ku buzima bwo mu mutwe ubwo rero muri iki gihe habayeho ko umuntu agira ikibazo ntabwo bamwirukankana ku bitaro by'indera ahubwo nka ya masite bashyizeho aho kwita ku bantu bahuye n'indwara ya COVID hari n'abashinzwe kwita ku buzima bwo mu mutwe bwabo iyo bagize ikibazo bamushyikiriza abo ngabo bita ku buzima bwo mu mutwe bakamufashiriza aho ngaho yenda iyo bishobora kuba byarenga urugero aho umuntu wenda hararwana cyane aho umuntu afite ibimenyetso bigaragaza ko badashoboye nko kumufashiriza aho ngaho bari gufashiriza hari uko bateguye bashobora kumujyana aho handi kugira ngo bamwiteho kurusha atanduje abandi barwayi ariko nanone bamufashije ariko nyine babanza kumufashiriza hariya kuko hari ababihuguriwe basanzwe n'ubundi bita ku buzima bwo mu mutwe. Minyoni nari nyimubajije mu buryo
bitavuze ko hari ukese nabonye ariko nkuko nabivuze icyorezo ntabwo kirobanura birashoboka ko hari wagira icyo kibazo kuri filidi cyangwa se kuri tere mugiye gushaka kubabwira ngo nagaragaye mu rugwayi wa covid nzi kuri mubambire bahita bagenda mukajya gukurikirana murebe iyo musanze mu muntu nko mu bigenza gute mu byitwaramo gute kuko hari nabantu bamutinya ubwabyo iyo mudafite umuntu ushinzwe by'umwihariko bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe mu byifatamo gute ese kuko muremeranye nawe ntabwo mwamubanza kumujyana karagese ndera niba mubona afite ikibazo murakoze twe ubundi nkuko bivuze ntabwo ari bishya bijya bitubaho hari n'usanga yahamagaye atakimenyetso na kimwe afite byatubayeho ari ahantu kure cyane kandi byadufasha urugendo tugiye dusanga ifite ibibazo bye byo mu mutwe ariko nta kimenyetso na kimwe cya covid afite ariko yumvise baguma bavuga rimwe kane arayihamagara hanyuma command post yacira duhamagara tujyayo dusangana umuntu ufite ibibazo byo mu mutwe ubwo dushaka ubundi bufasha baramufasha kuko nta kimenyetso na kimwe twabajije abaturanyi ubwo bidusaba nyine kwinjira muri community tumenye ngarutse rwo cyo mwambajije kijyanye noneho n'ufite ibimenyetso bya covid kandi afite n'ibibazo byo mu mutwe ahanini iyo kesi ntiratubaho ariko naho yabayeho tumusanga karayese bari bamwakiriye karayese bisanzwe none uhagaragaraho ibimenyetso sibye ko atigeza naba agaragaraho uburwayi ariko yarafite ibimenyetso tujya kumufatira bamuha ubwo ndakangurira n'ahandi mu yandi ma service bijya bitubaho ugasanga umuntu ari mu zindi service ntago duhita twihutira kumuvana muri service arimo tutarareba kiretse wahuye n'uri n'uwanduye bizwi ko yanduye nibwo duhita tumuhahara ahajya ariko ugaragaye ibimenyetso tureba ikihutirwa bikunze kutuba nko ku mugore atwite ugasanga umugore aratwite afite ibimenyetso bya covid ubwo ntago wajya kumwicaza muri izo rumaye iminsi 14 ya covid twiruka kandi ikibazo afite n'ikibazo cy'umwana agomba gukurikiranwa munda ubwo dutegeka muri maternité cyangwa aho ahari bakamuhakana akarumka kayizoruma agashambre kayizoruma kandi buri kigo cyose kigenda kigira amasite ya nakarayesi irahari abantu bahuguwe bafata ibizamini bakurikirana covid ubwo cyo dukora baba bamushira muri zoruma tugafata ikizamini tukakihutisha ahubwo iyo dusanze ari positive ntakomeza kuba muri iyo zoruma turamujyana aho abandi bari baba positive ariko iyo abaye negative turabireka tukongera tugakurikiza ya protocole y'abandi dukorera iminsi 14 tukongera tukamupima ariko tutamuvanye aho bamufashiriza kuko hari tureba ikihutirwa hari gihe abafite nk'imiti afata n'abaganga babigenewe babishinzwe babizi kuturusha nicyo cyakindi ubundi muri kariyeri yacu bavuga ngo nugukora donc nukuzuzanya kuzuzanya no kuvuga ngo ushinzwe kureba indwara zo mu mutwe araza birebe ushinzwe kureba ku bagore batwite araza rebe ibye nubundi hari n'igihe umuntu aba ari muzima ariko kubera wamusanzemo covid agahita agira ikibazo mu mutwe kubera guhungabana ese ubu baranjyana biragenda gute agahita ahungabana ukabibona ko yahungabanye no kugira ngo ube wamufatira ikizamini bikaba ibibazo ubwo rero twiyambaza ababihuguwemo cyane kuturusha akambara imyenda yabigenewe kwirinda akamwegera akadufasha akamwigisha akamuganiriza akamuha ibisabwa byose natwe bidahagaritse gahunda zacu niko tubyifatamo mukanya gato turagaruka kwa providence atubwire ku bijyanye n'aba bantu noneho minyo namaze kutubwira ese koko umuntu wese ugaragaweho iki cyorezo kwiyakira bikagora ni ngombwa ko agomba kwitagira ikibazo cyo mu mutwe aracanganyikirwa reka nkoresha iryo jambo ubwo Irene kubanga bw'ibyuma na Jeff Abiba dufasha nyuma yaho turaza kwita dufata akaruhuko gatoya tuze kureba n'ubutumwa bwa Arene muyumba bwira ko ikiganiro tubagezeho kufatanya na Arene muyuno rugaga rw'abaforomo abaforomo kazi n'abajyaza mu Rwanda aho basanzwe barageza ubutumwa bwinshi kuba tura Rwanda abanyarwanda n'abandi muri rusange turi mu cyumweru rero cyo kwitegura kwizihiza umunsi wahariwe abaforomo n'abaforomokazi ku isi no mu Rwanda Arene midufashamo kugira ngo uyu munsi uzagende neza tariki ya 12 ibi ni ibiganiro bigenda bihita muri iki cyumweru bihita no kuri BTN TV kugira ngo mujye mubasha kumenya
uko byifashe hirya no hino na serivisi ziri gukorwa n'uburyo bahagurukiye iki kibazo nk'uru rugaga bafatanije burumvikana n'abatumirwa batandukanye bamwe n'abanyamuryango babo abandi ni inzobere nk'uko mwagiye mubyumva reka njye kwa Providence mbere yuko tuza gufata akaruhuko mu dusubize kuri icyo kibazo kwatubajije akose ubundi umuntu wese urwaye COVID guhangayika ntibibura kwibaza ngo kuko ni indwara tuzi ko ubundi hitana abantu ariko ntabwo bose ariko bapfa ubwo rero no kuba umuntu yahangayika yakumva ataye umutwe ni ibintu bisanzwe cyane kuko abatekereza ngo biragenda gute ibyo nabagamo birahagaze abo turi kumwe ntago ndi gushobora kubakorera wenda nk'ibikwiriye nkuko nari nsanzwe mbibakorera kuba rero umuntu yamera nk'aho ataye umutwe ni ibintu bisanzwe ubwo rero ababihuguriwe n'abari kwita ku bafite icyo kibazo nabo bahuguriwe ku kwita ku muntu nyine wagize ihungabana kubera ko yarwaye iyo bibaye ngombwa ko wenda akomeza kutamera neza akabura amahoro ntasinzire agakomeza atari hamwe ukabona adatuje icyo gihe baramwegera bakamufasha ariko ntibibuze ko umuntu wese wagiye ikibazo cya COVID yakurizamo no kugira uburwayi bwo mu mutwe Rakoze cyane reka dufate akaruhuko gato cyane hanyuma turagaruka mu kanya twakira telefone zanyu cyangwa se turi ubutumwa icyo ushaka kubaza igitekerezo cyangwa se inyunganizi ni Providence nkuko twabibwiye akaba nashinzwe by'umwihariko cyangwa se kuri kintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe akaba ari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda by'umwihariko ku baforomo n'abaforomo kazi turi kumwe kandi na Madame Mignone akaba ari umuforomo kazi ku bitaro bya Kibagabaga akaba kandi anakora muri serivisi ya COVID-19 nibo batumirwa turi kumwe n'ikiganiro mugezweho na BTN TV kufatanye na RNMU ni urugaga rw'abaforomo abaforomo kazi n'abageze mu Rwanda aho turi kwitegura kwiziza nyirizina umunsi wahabahariwe no kuba hari abaforomo kazi n'ababyaza ku isi no mu Rwanda uzizizwa tariki 12 tuzaba turano muri studio za BTN TV ibi ni ibiganiro bibanziriza umunsi nyirizina tugenda tubagezaho genda cyari seretse na yirusha amaboko Jeff Niyonzima ndetse na Irene bamfashije kubanga bw'ibyuma reka dufate akaruko gatoya Basaba dativa nashishikarizaga abanyarwanda n'abanyarwanda kazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus yitwa Habimana Mignone Mariette abansaba umunyarwanda wese waba ufite inkorora umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 114 hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenya ikibazo afite turi hano ku bwanyu twifuza kubafasha namwe mwifasha nitwa Kwishaka Denise namuraga umunyarwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso ugomba mu rugo nitwa Ntavuki Viviane turifuza ko abaturarwanda bose bakirinda coronavirus mu rwego rero rwo kwirinda coronavirus turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki guhana intera no kuguma mu rugo murakoze nitwa niyo yita Didasi corona cyangwa COVID-19 iriho indwara iriho ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara abarwayi rero ntibarembere mu rugo nibatugane turahari kugabo murakoze ubu butumwa nubwo urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNMU Abaforomo n'ababyaza bakora umurimo w'indashyikirwa mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ese waruzi ko umubare wabo ungana hafi na kimwe cya kabiri cy'abakora mu rwego rw'ubuzima ku isi. Nubwo byifashe gutya ariko hagati ya none n'umwaka w'2030 hari icyuho cya 9 million z'abaforomo n'ababyaza bakenewe ku isi. Niyo mpamvu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryabatije uyu mwaka 2020 umwaka w'abaforomo n'ababyaza. Ibihugu byose bigakangurirwa gushyira baraga mu guteza imbere umurimo w'abaforomo n'ababyaza kugira ngo babeho neza bityo bakomeze bagira uruhare mu kubungabunga amagara y'abaturage muri uyu mwaka 2020 no mu gihe kizaza urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNMU kwashyizweho ngo rurengere runakorera ubuvugizi abanyamuryango barwo babarirwa mu 800 ubu rwiteguye gukorana n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo bakomeze bateze imbere uyu mwuga w'ingirakamaro mu buzima bw'abaturarwanda binyuze mu mahugurwa ahabwa abaforomo n'ababyaza kubongerera
kongera ubushobozi n'ibindi byose byabafasha gukora kinyamwuga. Twese rero duhagurukire gushima no gushyigikira abaforomo n'ababyaza bafatiye runini ubuzima bwacu. Ubu butumwa n'ubwo urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNMU. Yesi ni RNM yuno butumwa bwabo mumaze kubwumva, ni ubutumwa butandukanye, ni mu rwego rwo kwizeza uyu munsi. Reka tuvuge ko twifatanije na RNM yuno gushyigikira abaforomo, abaforomo kazi n'ababyaza mu Rwanda ku kazi katoroshye bakora. Ni akazi gakomeye, ni akazi k'ubwitange, ni akazi utabona icyo ubitura cyangwa se ubaha. Jye nabivuze kenshi ku giti cyanjye nka Celeste, simivuze nka BTN, n'ubu ngiye kubisubiramo ku giti cyanjye. Nzego zibishinzwe z'igihugu mukurikije cyangwa se dukurikije akazi aba baforomo, abaforomo kazi, ababyaza bakora, ariko ntibagiye n'inzego z'umutekano by'umwihariko polisi. Nitubona tuvuye muri iki cyorezo mwagombye kubarebera akantu gafatika. Hari ugushimira umuntu ku magambo ukamuha na seritifika n'ikigishimwe, mureke twe tuzikomera amashyi tubashimire, ariko nka leta muvuge ngo reka tubarebera akantu kuko baritanze. Bakomeze ubwitange, ubundi twe tuzabasabira umugisha ku Mana. Nakari gaciyemo, reka dukomeze telefone murebe na kuri screen zanyu, reka tubakire kuri telefone ndetse n'ubutumwa bwishingiye kugenda musoma. Dusigaje iminota nayo mike cyane itarenze umunani, turaza gufata umunota umwe Providence ndetse na Minyoni basoza batanga ubutumwa cyangwa se bagira icyo bavuga, ariko ku butumwa buza icyo bavugaho ikibazo baragisubiza. Uyu ati mwiriwe neza, ati nibyo koko kwirinda COVID-19 ni byiza, atari ko mudufashe mudukorere ubuvugizi abanyerondo bajengereje abaturage hano mu murenge wa Musha, ubwo ni Rwamagana, bababaza amafaranga y'ukwezi gushize. Okay, ibyo ngibyo ubwo meya wa Rwamagana mbonye umuvunyira job, ubwo niba dukurikiye ubwo ni ugomba kubikurikira neza. Uyu ati mwiriwe, nitwa Klebu ndi Nyagatare, ko COVID-19 tuzi ko idafite umuti n'urukingo abakira bakizwa n'iki? Iki kibazo kenshi ariko Minyoni rwa tumusubiza twihuse. Ubushize twaragisubije COVID-19 nubwo bavuga ngo nta muti nta rukingo, ariko ikigaragara cyo tuvura akenshi abavura bakurikirana ibimenyetso, bakavura ibimenyetso umuntu ufite bagendeye ku buryo ku buremere bwabyo, ariko usibye ko hariho protocole yashizweho y'uburyo bwo kuvura abafite icyo kibazo. Ariko nubwo bisobanuye neza Providence mwunganire, kubyumvisha mu mutwe ko bigoye, abantu bashobora kubyumva gute? Ni ikibazo natwe twifitiye cyo mu mutwe kugira ngo tutabyumva neza, kumva ko indwara nta rukingo ari kumva umuntu yakize. Ubundi kugira ngo umuntu yumve ikintu nuko aba yagisubiriwemo inshuro nyinshi igeze kubivuga Myoni, kuba rero wumva ko bigoye, nibyo kuko yari virusi itarabonerwa urukingo biba bigoye, ariko kuba hari uko bavurwa bagakira, hari nk'uko bivuze hari amaprotokoli bahari. Ubwo rero kugira ngo abantu tubafashe kumva ko umuntu avurwa agakira ni uguhozaho, uko kurushaho kubasobanurira hari uko umuntu aba asanzwe azi ibintu, hari uko umuntu aba asanzwe yumva cyangwa yakira ibyo ari kumva. Ni ukuvuga ngo kugira ngo uhindure imitekerereze ye, ni uko umufasha kongera kumva ibishya. Ibyo bishya rero kugira ngo bimujyemo abyumve neza, ni uko uhozaho. Tugomba rero gukomeza tugahozaho, tukababwira uko COVID bayirinda, uko umuntu akwiriye kwitwara, nibwo bazarushaho gukomeza kubyumva neza. Muri make byose ni mu mutwe. Rakoze cyane kuko n'ubundi binavugwa kenshi, burya ari ujya kwa muganga rwose muganga yakubwira neza ataragwa n'umuntu ukumva urasa nk'umeze nk'ukize. Ubwo rero dukomeze twubahirize ingamba, reka tugende dusoma n'ubundi butumwa. Uyu ati ni vidase, dukomeze twirinde. Rakoze cyane. Uyu ati Islam ati COVID irahari, dukaze ingamba cyane. Cyane mu cyaro usanga amabwiriza batari kuyubahiriza neza. Uyu ni uwitwa Ingabire. Uyu ati mwiriwe neza, ni byiza ko abaforomo n'ababyaza bahabwa agaciro, ni iby'ingenzi. Nitwa Honore, mperereye ikibeho. Ubwo abantu mwese muri Nyaruguru, reka tunabasuhuze, tubifurize ibihe byiza bizira coronavirus, n'abari Nyagatare n'ubundi bice bitandukanye abadukurikiye mwese. Uyu ati mwiriwe neza, ati dukurikije akazi abo baforomo n'ababyaza bakora, ati mbona
Tisiriza tubi nkuko bivuze ati twebwe nta kindi twakora imana yo mwijuru yonyine izabe ari ibyo duhembera ariko kandi ubivuze neza atabayobozi nabo bazareba uburyo rwose aba bantu bashimira kuko bakorana ubwitange uyati mwiriwe neza ati dufite ikibazo twebwe abaturage bamwe bigize bantu bindeba ugasanga bari kubahiriza amabwiriza birasaba ko abayobozi bakomeza gushyiramo imbaraga nibyo abayobozi bashyiramo imbaraga ariko se barashyiramo imbaraga twebwe ko n'Imana ibivuga ijambo ry'Imana ribivuga bibiri bivuga neza cyane urya n'Imana ifasha uwifashije tubanze dutere intambwe ya mbere dukora ibishoboka byose twoye kubiharira leta ngo twumve ko ari ibyacu n'ubuzima bwacu duharanira ko bugenda neza cyangwa se bwitabwaho reka ndebe ko hari abantu nakwakira kuri telefone ni menshi bakomanga allo Okay, you ntabwo dushye kumvikana turakira abantu nka babiri gusa kuko iminota yatu gendanye nubwo bahamagara ari benshi n'uduhamagara uganye vuri ya televiziyo yawe yatimire neza nitwa Promesse ndabanza gushimira abo batumirwa bacu bakoze cyane kwitabira ubutumwa tuba dukeneye inama zabo nashakaga kubaza ese ni ngombwa ko umuntu abaye afite wenda nk'umuriro n'inkorora gusa ni ngombwa ko umuntu yahamagara iriya nimero yatanzwe murakoze ndi ku gisozi ari ku gisozi twa Promesse miliyoni mwamusubiza ntabwo ari ngombwa kwihamagara ariko ni ngombwa cyane kwegera ibitaro bikwegereye nk'ikigo nderabuzima ukagenda ukagaragaza ikibazo ufite ko ntabwo kugira inkorora n'umuriro bivuga ko ari covid hari indwara nyinshi zifatira ku nkorora n'umuriro hari imisonga hariho gripe ibyo rero niyo mpamvu ari byiza kugera ku kigo nderabuzima nabo barahuguwe iyo babonye biri ngombwa hariho amanimero bafite bahamagara dushobora no kugufashiriza huri Okay. Arakoze cyane mu kanya gato turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu kugira ngo twakire nk'abantu babiri mwiriwe neza. Ndo tuvugana urerehe? Emiri Nyagatare. Ego, Emiri Nyagatare ikibazo cyawe? Ikibazo. Hello. Okay, Emiri ndumva tutari kumwumva neza yahise agenda reka nakira uyu hello. Halo. Niriwe neza? Ndakumva. Wiriweho? Ndakumva. Wiriwe neza? Niriwe. Ninde tuvugana muherereye he? Halo. Halo. Okay. Ubwo nizere kuhamagara da telefone abana yo kugira ngo bakinishe. Halo BTN. Halo. Niriwe neza? Muhire Nyagatare. Yego muhire. Tukiganira nyine. Nziza gasubiye ariko ndashaka kubaza. Urashaka kubaza? Okay. Urashaka kubaza ariko ntabajije reka twe kubara umwanya. Uyu ati ko muganga ko mu mahanga bapfa mu Rwanda dukoresha irihe banga ngo COVID itatwica. Ni Angeli ari igatsibo miliyoni dukoresha irihe banga nibyo nabatangiye mbabwira ko iyi gahunda yo gukurikirana indwara z'ibicurane yari iri ku 2009 hanyuma ingamba ya mbere igihugu cyacu cyakoresheje niyo kumenyesha abaturage kubaha amakuru ahagije no kubafasha uburyo bwo kwirinda noneho n'ugaragayeho n'ikibazo tumufasha mu buryo bwihutirwa tukanamuha ibisabwa byose hanyuma ingamba igituma mu Rwanda tudapfa nkuko bavuga mu kindi gihugu nuko n'urembye dushobora kumufasha kandi mufite ibihamya kuko hari benshi bagiye bakira uyu munsi mu barugenda ugaragara ku munsi ku wundi ingamba ya mbere ni uguhozaho wigisha abaturage ingamba ya kabiri nuko ibisabwa byose biba bihari ikindi n'ababikoramo baritanga mu buryo bwose bushoboka Na umunsi ku munsi nk'abaganga cyangwa se abaforomo ati ntabwo mushobora kuyandura ese na kese mu Rwanda ziragaragara ni ikibazo abaza natwe turi abantu nk'abandi dushobora kwandura nk'undi muntu wese yakwandura ariko icyo dukora kugira ngo ntitwandure nuko tugerageza kwambara ibisabwa byose mu kwirinda Iyo uzi neza cyane cyane nkatwe dukora kuri tuba duzi ko duhamagariwe ukekwaho ikibazo nawe wirinda kugira ngo hatabaho icyashobora kuba cyakwanduza
kandi niyo umuvuyeho ugerageza gukaraba no kwirinda nababwiye ko n'abaganga basanzwe ntago bakagombye kwicara ngo bavuge ngo ntago dukora muri COVID ngo twicare turarame oya ugomba kwirinda mu buryo bwose kandi nubwo yakwandura yakwandura nkuko habaho uburyo bundi tujya twanduramo umuganga ryandura igituntu yagikuye ku kazi arige yandura sida yayikuye ku kazi usibye ko bidakunze kugaragara niyo mpamvu twebwe niyo twiga babanza kutwigisha uburyo bwo kwirinda kurusha kwandura niba kimwe muhora n'uko guterwa biteguye okay reka ndebe ko n'umuntu kuri telefone umwe mwakira mu butumwa butatu dusoze BTN hello hello tuwe neza ewe ninde tuvugana uherereye he yego none se abantu ko mbona mu Rwanda abantu bakira cyane kandi agafatwa bakeya buriya ni iki okay network banza zaba ikibazo ahise agenda ariko nizangamba nyine mwazivuze uya ati mwiriwe neza twakurikira ikiganiro cyanyu ariko mu cyaroho wagira ngo kwirinda bo ntibibarebaho utubari twakomeje gukora nk'ibisanzwe ni mwogo mu karere ka Bugesera kagari ka Rwunga turabakurikiye urakoze cyane uya ati mwiriwe neza turabashimira ku kiganiro mwatugejejeho turasaba mutuvuganire ke ibyo bapangaye n'abanyiramazu ni ibindi uya ati ndabashimiye cyane ku bw'icyo gisubizo mu mpaye ni Providence warugarutse ati nge ni ukuri iriya nimero ndayitinya niba ugiye kwibwira ubusa yitinya byo rwose ni kimwe n'izindi nimero zitangirwaho serivisi ugiye kuzibuza umwanya iminota yatugendanye umwanzi w'ibihe ni amasaha ibiganiro nk'ibi birakomeza muri iki cyumweru cyose turi kumwe na RNM yumva urugaga rw'abaforomo abaforomo kazi n'ababyaza mu Rwanda uyu munsi twarebaga uruhare rw'abaforomo n'ababyaza cyangwa se abibumbiye muri RNM muri ibi bihe bya COVID-19 turi kumwe n'abatumirwa batandukanye turi kumwe na Providence n'umwe muri kaminuza y'u Rwanda butere akayigisha by'umwihariko ubuforomo kazi ndetse turi kumwe na Madame Mignone akaba ari umuforomo kazi ku bitaro bya Kibagabaga akaba nakora muri serivisi ya COVID-19 mu Rwanda reka rero tubahe umunota umwe dusoza tugiye kongera dore kwa Mignone hanyuma na tugaruke kwa Providence nawe tumuhe umunota umwe dusoza babwira ko ibiganiro nk'ibi bikomeza kubikurikira muri iki cyumweru cyose dufatanije na RNMU turi mu cyumweru turimo twitegura kwizihiza umunsi wa abaforomo n'abaforomokazi ndetse n'abagiza ku isi uw'ababyaza wabaye tariki ya gatanu uw'abaforomo w'abaforomokazi ni ku itariki ya 12 ibiganiro nk'ibi birakomeje reka dusoze tureba ubutumwa bwanyu bw'abatumirwa bacu Mignone umwanya n'uwanyu ndashimira cyane RNMU kuri iki gitekerezo yagize kutugeza kuri radio televiziyo kugira ngo dushobore kugezaho abaturage uburyo bakomeza kwirinda kandi tukangurira na bagenzi bacu uburyo bakwitwara muri iki gihe cy'icyorezo nkashimira na televiziyo ya BTN yatwakiriye ariko ubutumwa bwanjye ngomba kugezaho bwa mbere ni ukubanza kubwira abagenzi banjye abaforomokazi n'ababyaza iki gihe abaturage basohotse hanze izi ngamba nshyashya zaje bakaze umurego cyane kuko ababagana baba basohoka binjira ni ukuvuga ngo birinde mu buryo bwose bushoboka kuba bakwegerana n'abarwayi batambaye batikingiye kuko dukora umurimo wo gukora ku murwayi kumwegera kumufasha ntibikubuze kumwegera ntibikubuze kumufasha kandi we kugira ubwoba k'umwuga wacu uduhamagarira kubikorana umutima ukunze kandi wibuka nawe kwirinda kuko ari ngombwa kandi dufasha n'utwegera hanyuma ubutumwa bundi ndabuha abaturage nabo batugana ni ukudufasha kuko umuturage nakomeza kwirinda agasohoka ari ngombwa ntasohoka ajya gusurana agasohoka ari uko agiye guhaha agiye mu kazi kandi ibyo ashobora gukorera mu rugo akabikorera mu rugo no guhaha nahaha ikintu buri munsi akirinda kuko twatangiye umunyamakuru atubwira ko amafaranga nanjye ndabishimangiraho cyane amafaranga ni ikintu cya mbere kinyura mu maboko y'abantu benshi twirinde kuyahanahana twirinde gusohoka bitari ngombwa twirinde kuba twatinda mu bintu bidafite umumaro hanze kandi igihe cyose tubakeneyeho tubabone kuko hari abo dukenera ari ngombwa wenda barahuye n'uwanduye kumubona akatubwira ngo aracyari mu kazi tubihe agaciro tumenye ko iyi ndwara atari umukino irahari abavuga ko idahari irahari
kandi abayikize barahari nabwo bazagira ibihe byo kuza bakabaganiriza ariko ikigendewe ubu nuko twirinda ko ari umunyarwanda cyangwa umuntu uturuka Rwanda yapfa yishwe na Covid cyangwa twirinde no kwikwirakwiza nitufashanya gutyo bizatuma nayihagarara ubuzima busubire mu uko twari dusanzwe tumeze nakoze cyane Mignonne reka tujye no kwa Providence nawe tubwire ku butumwe bwe dusoza iki kiganiro kugira ngo dukomeze twirinde iki cyorezo cya COVID-19 koze nange ndashimira araneme yo nkongera gushimira televiziyo yatwakiriye ya BTN ubutumwa bwanje nange nunga mu byo mugenzi wanjye aramaze kuvuga mu kurushaho kwita ku buzima ariko by'umwe ariko noneho no kwita ku buzima bwo mu mutwe sesta yakunze kubikomozaho ngo byose ni mu mutwe ni wishyiramo ko udakwiriye kwirinda nubundi bizarangira urwaye ubwo rero nabakangurira ko bakwita ku buzima bwabo bwiza cyane cyane bwo mu mutwe ni buhangayitse kubera iki bihe wumve ko ari ibisanzwe ahubwo noneho ugiye na gahunda yo kumenya uko wakwiyitaho cyane kubahiza gahunda zo gusinzira neza kurya neza kugira umwanya wo kuganira n'abandi iki gihe wenda dusabwa kuguma mu rugo byongera kwiheba hari muribuka ko turi no muri gihe cyo kwibuka hariho ababa basanzwe bakinwe wenda babageraho kugira ngo bumve banaruhutse ubu rero ni umwanya wo kugira ngo niba ushoboye kugira uhamagara biguha gutuza ubikore ariko nanone niba ugize uko wiyumva kudasanzwe cyangwa n'abandi bakubonye ko hari icyahindutse kuri wowe ubufasha burahari ushobora kubaza umujyanama ukwegereye ushobora ndetse no kuba wajya ku kigo nderabuzima icyo ari cyo cyose wahasanga ubufasha ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ubwo rero nkaba nakongera gukangurira abantu kwirinda nk'uko tubisabwa wenda sindi bitinde uko mugenzi wanjye yavuze cyane ariko noneho turushaho no kwita ku buzima bwacu bwiza bwo mu mutwe murakoze cyane tukaba tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu dushimire cyane RNM y'urugaga rw'abaforomo abaforomo kazi n'ababyaza mu Rwanda ruba rwatumye mushobora gukurikirana ubutumwa nk'ubu kiganiro nk'iki kikaduriza abantu nk'aba Mignonne mwakoze cyane Mignonne rero tubibutsa ko hari umuganga ari umuforomo kazi mu bitaro bya Kibagabaga bikaba bire mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali akaba anakorera muri serivisi ya COVID-19 cyangwa se mu guhangana nyine n'iki cyorezo reka rero dushimire cyane Madame Providence namwe mwakoze cyane Kose. Providence tubwira ko umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda akaba kandi by'umwihariko yija kubigera nyine birumvikana ubuforomo n'ubuforomo kazi akaba kandi by'umwihariko nashinzwe kubijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe nayo yakoze cyane reka rero nshimire bagenzi banjye bamfashije ku buhanga bw'ibyuma hari Irene ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Jeff niyo nzima mwe n'imirasano twita muzungu nayo yakoze cyane nshimire abanyarwanda mwarimu dukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu n'abari hanze y'igihugu mwese mwari mudukurikiye nge ndi Celestin ayirusha amaboko mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza RNM mu ikanino yakoze cyane mbibutsa ko turi mu cyumweru cyahariwe abaforomo abaforomo kazi n'ababyaza mu Rwanda mu rwego rwo kwitegura umunsi wabakariwe uzaba tariki 12 z'uku kwezi w'ababyaza babaye ku itariki 5 ibiganiro nk'ibi birakomeje muri iki cyumweru cyose dufatanije na RNM yo mbifurije kugira ibihe byiza no kunogerwa na gahunda BTN TV ikomeje kubategurira